Ndabashuje ndabashuje cyane banywanyi bakunzi bakunzi b'Inkomane TV, aho dusesengura ibihangano byacu bya kera cyane cyane indirimbo n'imivugo kugira ngo tumenye icyo bari bashatse kuvuga, tumenye uko abanyarwanda bari babayeho kuva kera birenze uko tubyibwira iki gihe. Muri kumwe n'umukunzi wanyu Keri Rwamapera. Uyu munsi rero turanyarukira mu Kabagari ni mu Nduga ntara y'Amajyepfo, igice kinini cyari cya Ruhango, ikindi cyari muri Nyanza, hari ahantu hakomeye cyane. Aho hantu rero niho indirimbo imwe tuzi cyane yitwa Mashyo Amashongore yahimbiwe cyangwa yaririmbiwe, kuko harimo amazina y'abantu bo muri ako gace. Turabanza turebe abantu bayirimo bayivugwamo. Harimo umuntu witwa Rugambarara wari utuye ku musozi wa Rubona. Rubona ubu ngubu ivugwa mu kagari ka Rubona n'ubundi ubu ngubu mu murenge wa Cyabakamye mu karere ka Nyanza. Rugambarara yari afite igikingi rwose kuri uwo musozi, niko nabwiwe. Hakaba harimo n'umuntu witwa Uwanyirimigabo. Indirimbo itangira iramutsa abo bantu, Amashyo Rugambarara, Amashongore, Uwanyirimigabo. Uwanyirimigabo yari umwana we, ari we nturo ya Nyirimigabo. Cyane cyane niko njyewe nabiketse ko ari we wavugwaga uvugwa muri iyi ndirimbo, nturo ya Nyirimigabo, umuhungu wa Nyirimigabo n'ubundi wamutwariraga ako Kabagari kose. Nyirimigabo amaze gusaza afite intege nkeya, yewe n'igihe yari abishoboye ntabwo yakunze kubatwara cyane, kuko yari umutoni cyane ku mwami, kuri Rwogera yari umutoni, kuri Gahindiro. Bigatuma rero akenshi yiberaga ibwami cyangwa akaba ari mu ngabo ze kurusha kuba mu butware bw'Akabagari. Ariko nanone birashoboka ko indirimbo bashobora kuba barayihimbiye mu muhango runaka, Nyirimigabo akaba yari yahatumye intumwa ye imuhagarariye mu Kabagari cyangwa ahandi hantu, hanyuma indirimbo ikaba ivuga Uwanyirimigabo ari intumwa atari nturo. Ariko turabifata dutyo, Nyirimigabo yari afite n'abandi bana, ariko twakeka ko ari nturo wa Nyirimigabo kuko niwe watwaye ako Kabagari. Havugwamo Rwamirego. Rwamirego akavuga ko hari inka y'inshara ya Rwamirego, umuntu umwe yari afite taza kumubona. Rwamirego nawe yari umuntu ukomeye, niba atari n'umutwara ahubwo aho ngaho mu Marangara, muri ibyo bice byo bya Muhanga, mu karere ka Muhanga muri iyi minsi. Hanyuma hakaba harimo n'undi muntu witwa Bihutu, ngo nawe yari mu bice byo mu Marangara. Hakabamo Nyabirende. Nyabirende akaba avugwa ko ari umuhungu wa Rugambarara. Iyi ndirimbo rero yaba yarabayeho ryari? Iyo wumvise tugendeye ku bantu bavugwamo, yaba nturo ya Nyirimigabo, twavuga ko iyi ndirimbo yabayeho mu gihe cya Rwabugiri, kuko nibwo nturo ya Nyirimigabo yatwaye Akabagari. Ariko biranashoboka ko yaba yarageze ku gihe cya Musinga, kuko nturo yatwaye Akabagari yabaye umutware kugeza no ku gihe cya Musinga. Biranashoboka ko yabayeho ku gihe cya se wa Rwabugiri, ariwe Rwogera, Mutara Rwogera, kuko muri icyo gihe Nyirimigabo nanone yari umutware w'aho hantu kandi umutoni ukomeye. Nabibutsa ko uyu nturo ya Nyirimigabo, uyu muryango uvugwa ni Abanyiginya b'Abanana. Nturo ya Nyirimigabo.
Migabo nyirimigabo ya Marara Marara munana twibuke ko uyu nturo nanone twamuvugaho cyane kuko ashobora kuba ari uvugwa muri iyi ndirimbo ko ari we wa nyirimigabo uvugwa uyu yabaye umugaba w'ingabo zagabye igitero mu Ndorwa mu 1892 igihe cya Rwabugiri uyu muryango rero wababanana bo kwa Marara ari we nyirimigabo banturo wari waratonye cyane ku buryo mwibuke ko umwami Yuhi Musinga yari afite umugore mukobwa wa nyirimigabo witwaga Mukamugema yari umwe mu bagore ba Musinga Mukamugema yari umukobwa nyirimigabo ni kuvuga ngo yari mushiki wa nturo akaba nyirasenge wa Kamuzinzi ka Rusagara umwe watwaraga mu rugerero mu Bugoyi iyo ngiyo ubu ngubu ni mu karere ka Rubavu uyu Kamuzinzi ka Rusagara basingizaga intare ya Kanwa ngira ngo abantu benshi baramuzi hakaba na Bwanakweri Bwanturo nawe yari umutware watwaraga Kinihira naho ni mu gace k'Akabagari ariko ubwo ni muri Ruhango n'ubundi wumva ko uyu muryango ari waratonye kera bari abantu batonaga ibwami rwose ku buryo bagenda basimburanwa hantu umwami ibwami barabakunze barabizeye wenda gukora neza n'ibindi nk'ibyo twinjire mu busobanuro rero iyi ndirimbo icyo tugomba kubanza kuzirikana kugira ngo tuyimenye neza nuko iyi ndirimbo ivuga ibintu bibiri kandi iyo mvuze ibintu bibiri iravuga ibintu byinshi ariko buri kintu kakizana mu buryo bubiri akenshi ibihangano bibangikanye ibintu bibiri icyarimwe babishaka kugaragaza ko kimwe ari cyiza ikindi ari kibi ibihangano nk'ibyo biba birimo imiburo kuburira abantu ati kora iki ntukora iki tubonamo Rubona na Gisibiri aho hantu Rubona na Gisibiri ubu hari mu karere ka Nyanza murenge wa Cyabakamye hariho n'ubu hakabamo abatondwe n'abatunzi hakabamo umukobwa ari we umuringa umukobwa wabihutu hakabamo n'umuhungu ari we yabiremye wiyitaga inkuba y'umwaga urumva ko bagenda bazana ibintu bibiri bitandukanye ibihangano nk'ibyo babishaka kugaragaza ko hariho kimwe cyemewe ikindi kitemewe ubukwiriye guhitamo kimwe muri ibyo ibihangano nk'ibyo niko bimeze ni ukuvuga ngo indirimbo iraho igenda isobanura ibintu byagiye biba hagati ya Rubona na Gisibiri hagati y'abatondwe n'abatunzi hagati y'uyu mukobwa umuringa n'umuhungu yabiremye indirimbo nibyo igenda isobanura kugira ngo mbizanye ntiyo kugira ngo tubashe tuyumvire ku murongo wayo batangira bavuga bati bazana abantu babiri nanone indirimbo itangirana abantu babiri umwe Rugambarara undi Nyirimigabo muzirikane ko igenda ivuga ibintu bibiri kandi kimwe cyemo ikindi kiteme nicyo biba bishatse kuvuga Rugambarara gahabwa amashyo ndamukanye amashyo amashongore murayizi ariko wa Nyirimigabo tutazi niba ari umutware niba ari nturo cyangwa intumwa agahabwa amashongore kuvuga ko abangaba ni abagabo batandukanye kuko umuntu kumuha amashyo ni ukuvuga ngo ubumuruta cyangwa umurusha icyubahiro
undi kumwikiriza ngo amashongore abakuruta cyangwa akurusha icyubahiro. Ni uvuga ngo rugambarana n'uyu wa nyirimigabo ntibareshya, umwe aruta undi kandi uruta undi n'uyu nguyu wa nyirimigabo. Nicyo indirimbo ishatse kuvuga, ni kwitangira igaragaza. Izana umuntu rero warize ngo yararize yarahogoye kandi aririra inka. Iyi nka rero hari abavuga ngo inka ya Rukaka, ngo mugenza nka Rukaba, ayo yose ni amazina bayihimbye, ariko inka yo nyirizina yari Inshara, ifite amahembe atendera hasi, akora hano hasi ku kirokoroko cyayo. Akurikiraho gushimangira ko Rubona ari iy'abatondwe, Gisibiri ikaba iy'abatunzi. Abatondwe ntabwo nabashije kubamenya, ariko abatunzi twese turabazi. Birashoboka ko Rubona yari Gisibiri yari iy'abatunzi, Rubona ikaba ikinyuranyo cy'abatunzi cyangwa abahinzi, simbizi neza, ariko Gisibiri n'iy'abatunzi, Rubona ikaba iy'abatondwe. Aha rero hakomeza gushimangira cya gitekerezo cy'ibintu bibiri, nicyo kigenda kigarukwamo kenshi muri iyi ndirimbo. Abanyarwanda rukuntu bavuga ikintu badashatse kugaragaza ko kimwe ari ikinyuranyo cy'ikindi, kuko ntibavuze ngo Rubona n'iy'abatondwe naho Gisibiri oya, ahubwo bakavuga nayo Gisibiri. Nuvuga ngo buri kimwe gifite uko giteye n'ukwacyo, ntabwo ari ngombwa ko kugaragaza itandukaniro, ahubwo basaga naho bashaka kugaragaza ko buri kimwe giteye ukwacyo, ntabwo bashaka gushimangira itandukaniro ribirimo hagati. Rubona n'iy'abatondwe nayo Gisibiri n'iy'abatunzi. Aha rero hagaragaza ko Rubona ifite ba nyirayo, Gisibiri nayo ikagira ba nyirayo, hanyuma bakazanamo uwitwa Yabiremye, bakavuga ko ari umuhungu wa Kabura, ngo agira nubwo akoye umuringa wa Bihutu. Indirimbo nyine ni indirimbo, haba hari ibintu byinshi byabaye kandi badashobora kuzana ako kanya, ahubwo bakagira mu buryo buhinnye ntibabisobanure byose. Urebye neza kuvuga ngo agira nubwo, ni ukuvuga ngo yararengereye uyu Yabiremye muhungu wa Kabura, ararengera agira nubwo akwa umukobwa wa Bihutu, ari we Umuringa, umukobwa yitwaga Umuringa. Umuringa ni ryo zina rye, nk'uko habayeho Bwiza bwa Mashira, ni byinshi, ariko yitwaga Umuringa, ariko ise yitwa Bihutu, akaba ari Umuringa wa Bihutu cyangwa Umuringa umukobwa wa Bihutu. Uko kurengera rero kugaragaza ko umwe muri aba Umuringa cyangwa uyu muhungu ari we Yabiremye, harimo kurengera ku kuba umwe muri bo yari umutondwe, undi akaba uwo mu batunzi. Kukurengera rero bavuga nuko umwe yarengereye imbibi aho yagombaga kurongora cyangwa kurongorwa. Indirimbo rero isa naho igaragaza ko hari amahame yari muri ako gace, ko uwo mu batondwe yatarongora uwo mu batunzi. Murongo ahandi hakurikiraho bagenda basobanura ngo urwirahira uwihamije, ko yamuhamije mu mashoka ye. Ahangaha rero twibuke ko Yabiremye umwana umuhungu wa Kabura yirahiraga ko we ari inkuba y'umwaga, ko yavuze ngo yakoye Umuringa wa Bihutu ngo inkuba y'umwaga murongore. Niko yajyaga yirahira, abantu barirahira, arabita ba Rudacikwa n'abashi, mushakamba utagira imbeho mu nda, buri muntu aba afite ukuntu yirahira. Uyu nguyu we yajyaga yirahira ko ari inkuba y'umwaga, nk'uko Kamuzinzi, umutware Kamuzinzi nawe yirahiraga ko ari intare ya Kanwa.
uyu nawe yirahiraga ko ari inkuba y'umwaga. Ariko uko kwirahira rero k'umuntu indirimbo ivuga ko kwaramuhamye inkuba y'umwaga n'ubundi inkuba nyirizina iramukubita biramuhama nyine inkuba y'umwaga iramwasa iramukubita imukubita mu mashoka ku manywa y'ihangu niko indirimbo ivuga ubwo nyine ngo mu makuka iramunogonora ubwo nuvuga ngo yamukubise mu mashoka inkuba iramukubita agumaho ariko inka zikuka abarapfuye nicyo indirimbo ishatse kuvuga twibuke ko iyi nkuba yamukubisa kimara gukwa umukobwa wabihutu ariwe umuringa indirimbo niko ibivuga kandi indirimbo ivuga ko iyi nkuba yakubise yabiremye yabaye rukinga rw'inguge ndende abantu bazi by'inka rero inguge ni hahandi kunda y'amaganga inka inkuba rero yitwa rukinga y'inguge ndende ubundi inyana cyangwa inka ikimasa gishaka kwimya kwimya inka kirayurira inka rero yifite amahembe iteze neza irakinga kinga idashaka wenda nka kamasa karahoka gaciriritse ko kayurira irakinga bita y'amahembe kubukubita y'amahembe rero niko gukinga iyi nkuba rero yitwa iyi nkuba yakubise uyu muhungu yabiremye yitwa rukinga y'inguge ndende ariko mwibuke ko ibi bintu bivugwa muri iyi ndirimbo biza nyuma yuko yabiremye amaze gukwa umukobwa wabihutu ariwe umuringa bishatse ko iyo bihuje neza bijyamo neza ko kuko yari amaze kumukwa ni ukuvuga ngo yari agiye kumurongora iyi nkuba rero yamukubise yabaye rukinga yabujije uyu muhungu kurongora uriya mukobwa mwibuke ko rubona ari y'abatondwe gisibiri ikaba iy'abatunzi indirimbo iragaruka kuri biriya bintu bibiri urengera arajya he nuko byamugendekeye mbonereho no kubisobanura neza ibintu amagambo ajyanye n'inkuba inkuba umuntu iramukubita ariko buramenye ntuzavuge ngo inkuba yakubise inka ntarabwo zikubitwa n'inkuba ahubwo ziranyagirwa ubwo ntuzanavuge ko inka zanyagiwe kubera imvura ibyo ntabwo abanyarwanda babivuga ahubwo bavuga ko iyo zinyagiwe inkuba iba yazikubise iby'imvura byo nubwo yagwa ziri mu gasozi nta kindi kivugwa wowe umushumba wavuga ko imvura yakunyagiye ariko imvura ntabwo inyagira inka ako kari kanyuzemo kugira ngo nako mukamenye mu buryo bwako mwibuke ko abanyarwanda biyitabe n'imana inkuba sherezo inkuba kuba yaraje muri iki kibazo yasa naho hari izindi mpamvu nyinshi zari zarananiye abantu gukemura inkuba rero ikinga hahandi nk'uko indirimbo ibivuga ibuze uyu muhungu kurongora uriya mukobwa ntituzi ninde warengereye niba ari abakiriye inkwano niba ari uyu washatse gukwa ntabwo tubizi ariko inkuba ibuze urushako rw'aba bantu kuko twahereye hejuru indirimbo igenda igaragaza ibintu bibiri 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 bitagomba kujyana ikomeza yongeraho ko hari umuntu warize uyu wariraga inka ntiwamenya niba yarinda ariko bisa nkaho ari kabura ari we se wa yabiremye umwe wakubiswe n'inkuba kuko ayandi mazina ari muri iyi ndirimbo ntaho agaragara ko yarira ahubwo kabura kubera ko yapfushije umuhungu yakabaye arira ariko nanone ikiyoberanye muri iyi ndirimbo yariraga inka kandi bikagaragara ko inka yari yarayihawe na Rwamirego Rwamirego umwe twavuze ko yari umuntu ukomeye cyangwa umutware muri izo nce zo mu Nduga birashoboka ko kuba yari uyu nguyu kabura akaba yari umuntu
udatunze cyane none akaba yarahawe inka ayihawe n'uyu Rwamirego umuhungu we rero yarangiza agafatira iyi nka akajya gukwa umukobwa ari we umuringa wa Bihutu hanyuma inkuru imukubise indirimbo igaragaza nkaho cyo kuba yarakubiswe n'inkuba ntabwo bibabaje cyane kuko kwari ugukemura bwari ubushake bw'inkuba shyereza Imana y'icyo gihe ahubwo yababajwe n'uko inka igiye kandi yari yarayihawe kugira ngo igirire uyu muryango akamaro harongera none hakagaruka indamutso amashyo kuri Nyabirende ari we muhungu bakavuga ko ari umuhungu wa Rugambarara akaramutsa Rugambarara nawe akamuha amashyo ni ukuvuga ngo Nyabirende na Rugambarara bose bombi baraciriritse kuko barabaha amashyo ubwo nyine ubaramutsa arabaruta hanyuma kuri uyu wa Nyirimigabo akaba amashongore ni ukuvuga ngo wa Nyirimigabo aruta uyu nguyu uramutsa akaruta Nyabirende akaruta nase asoza indirimbo asobanura neza ko inkuba ya nkuba ihamije iminega iminega ni myambi na macumu nuvuga ngo iriya nkuba ihamije mu kicu yakubise uwo yagombaga gukubita urumva ko uyu muntu ntiyagiriwe impuhwe kubera ko bigaragara ko yarengereye indirimbo nicyo ishaka kugaragaza iyo niyo ari imyumvire y'abanyarwanda b'icyo gihe ikongera igasoza neza asobanura ko urubona ari y'abatondwe nayo gisibiri ari y'abatunzi ni ukuvuga ngo indirimbo irashojwe igaragaza ko hari itandukaniro rinini hagati ya Rubona na Gisibiri hari itandukaniro rinini hagati y'abatondwe n'abatunzi ntabwo njya muri byinshi namwe murabyiyumvira niko abanyarwanda b'iki gihe bumvaga ibintu cyane cyane abo muri aka gace kakabagari kandi urabona ko indirimbo yakomeje kwamamara no kuri iki gihe kabigihari ni ukuvuga ngo yari iganje muri icyo gihe kubera ko yavugaga ibintu abanyarwanda bemeraga bazi ko ari byo ko ari ukuri koko yaba ari indirimbo abatemeraga ntabwo yaba yarahererekanywe kugeza kuri iki gihe cyacu ndasoza nsuhuza abantu mbaramutsa mbashimira hari abantu navuganyeho nabo ku by'indirimbo ntabwo aribo bampaye ubusesenguzi kuri yo ni ibitekerezo byanjye bwite ariko hari ibyo banyunguye nko kumenya amazina y'abantu barimo nko kumenya ubusobanuro bw'amagambo amwe n'amwe ndashimira umusaza Ramu Sebasaza utuye hariya mu Cyabakamyi cya Nyanza harya yambwiye ko ari umunyiginya yambwiye ko ari umutsobe ntacyo ariko ubwo n'abatsobe bose n'abanyiginya mwese ndabashuhuje kubera uyu musaza wangiriye akamaro cyane yambwiye ko Rugambarara yabayeho kuri uwo musozi warubonaho ngaho aho atuye nshimira umusaza Yowasi umusaza uza amateka cyane utuye hariya mu Bufundu kuri iki gice cyerekera ku Huye Bufundu ku gice cya Huye Munyiginya wo kwa Ndoba ndamushuje cyane kandi muzenda gushimiye cyane ubwo nyine n'abantu mwese mukomoka kwa Ndoba abanyiginya bakomoka kwa Ndoba barimo n'abakobwa bitwa abakobwa niba mutabazi babaho nabo ndabashuje cyane ari nyamakuru inshuti yanjye ari iyizi y'umukobwa ndagushuje nawe nshimire Rudasingwa rwa Kagarama ka Bugingo ni umusore uzi ibintu cyane yaramfashije cyane nyamara nta nubwo ari uwo mu Rwanda n'uwo hakurya mu gihugu cya Uganda ariko twaravuganye kuri ibi bintu anyungura amagambo menshi cyane Rudasingwa ndagushimiye umugabo w'umuganzu rwose utuye hariya muri za Gomba nabwera bwa muntu
hose ahoze mu matware ya Rwabugiri yari yarahafashe kera ariko ubuhabarizwa muri icyo gihugu. Ndabashimiye cyane. Tuzakomeza tugenda dusesengura indirimbo nyinshi kugira ngo tumenye ibihangano bya kera bishatse kuvuga iki, kandi tumenye nuko abakurambere bacu baba igendikerirwa amapera. Mugira amahoro. Yeah.